tugiye kuganira n'abantu bafashe iya mbere bati ibintu by'abantu batanga ubutumwa bupfo bya genocide yakorewe abatutsi turabihaze tugomba kuza kuri radio tukagira icyo tubivugaho tukagira ubutumwa dutanga turi kumwe na bwana Olivier Kanamugire araza kubibwira neza ibyo akora turi kumwe kandi na Chantal Mudahogora yego Chantal kaduhere kuri mama muraho muraho neza usware murakoze cyane kunyakira muri studio nitwa Chantal Mudahogora ubundi ndi umunyarwanda kazi utuye mu mahanga mba muri diaspora ya Canada ariko muri iminsi ndi mu Rwanda nishimiye kubana namwe Canada uheruka ryari December Nayo undi ntabwo urahakunda turacyakwakira nacyari muri karibu nyinshi cyane ariko maze iminsi mpari ndagenda nkagaruka hanyuma Kanamugire murakoze nitwa Olivier Kanamugire nanjye nkaba ndi umunyarwanda nkaba nkorera komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta nkaba ndi umuturage ukorera iyo komisiyo ukaba uri umunyarwanda ntabwo uri umunyamahanga so twishimiye kubana namwe hanyuma introduction y'iki kibazo nimwe muri buyikore kuko yego nanjye nari maze kubona ko ari byinshi nanatekereje gutumira abayobozi babishinzwe ariko ngize imana noneho mbona abantu batari abayobozi ahubwo bo bifatiye iya mbere kugira ngo baze bagire icyo bavuga kuri ubutumwa bupfo bya genocide yakorewe abatutsi bukomeje kugenda bwiyongera twajyaga tubona cyane cyane icyunamo cyegereje tukabona se mu gihe cy'icyunamo ariko ubu noneho iyi lockdown YouTube kuri Facebook ibintu bimeze nabi imbuga nyinshi zitangirwaho ubutumwa nazo zabaye nyinshi nibihatangirwa nabyo byabaye byinshi hanyuma guhangana nabyo rero aho nakiri ikibazo so ijambo reka turihekana mugire utangira yego murakoze ngirango nkuko mubivuze ibijyanye no guhakana no gufobya genocide yakorewe abatutsi nibyo tumaze iminsi tubibona hakoreshwa uburyo butandukanye harimo n'imbuga nkoranyambaga social media ariko icyo nshaka kuvuga mbere na mbere ni uko iki ni ikibazo cyatangiye kera cyane cyatangiye n'igihe cya genocide mu 1994 ngira ngo icyo nifuza kuvuga ni uko guhakana no gupfobya genocide biracyahari ahubwo bigenda bihindura ngira ngo uburyo bikorwamo ndatanga ingero wenda nk'eshatu cyangwa enye kugira ngo abantu babyumve 1994 igihe cya genocide yakorewe abatutsi leta y'ubufaransa nabo bari bafatanyije harimo na guverinoma yahozeho y'abacengezi na Byarimana n'abandi bambaribe babanje kuvuga yuko ari ubwicanyi burimo buraba hagati y'abaturage ubwo ubwabyo kwarukira ngo bagaragaze yuko nta genocide yari ihari nyuma abanyamakuru bari bahari bakurikiranaga hafi ibiri kubera mu Rwanda batera intambwe batanga kwikorera ubushakashatsi bashaka kumenya icyabaye icyo ari cyo nubwo bwa mbere bakoresheje ijambo rya genocide ariko mu bitangazamakuru mpuzamahanga ntawabivugaga bumvaga ari ibintu by'amakimbirane biri kuba hagati y'abaturage noneho bamaze kubyumva baravuga ati ariko murabizi reka duhindure noneho mu guhindura abari bashinzwe gukurikirana hafi bashaka guhakana icyo cyaha batangira noneho kuvuga ubwo ni ukuvuga ngo ni abayobozi baba ex-fare n'abandi bafatanyije batangira kwiyambura icyo cyaha bagishyira ku baturage baravuga ngo murabizi ngo ni interahamwe zagiye zibwira abaturage ngo nimufate imihoro ngo nimujye gutema ngo umwanzi ngo yaduteye ariko bibagiza yuko hari abanyarwanda benshi cyane b'abatutsi bari barahungiye mu nsengero bari barahungiye mu mashuri nabo baricwa bishwe hakoreshejwe amasasu bishwe hakoresheje za grenade bivuze iki bivuze yuko bashaka guhakana yuko bo nta ruhare bagize babigiramo ubwo ni ukuvuga ubuyobozi bwarabyiyamburaga bwarabyiyamburaga icyo intuza urwo ruhare iyo wiyambura uruhare ubuhakana nicyo biba bivuze ubuhakana ubwo noneho baravuga ati
umva baracyakomeza guhakana ya genocide no kuyifoka baravuga ati n'ibyo abaturage narahari twabigisemo ikindi birengagije nuko na mbere yuko genocide itangira bari batangiye kubikengeza mu baturage bakoresheje za radio STRM murayizi ibinyamakuru nka zakanguka ibyo byose bigaragara kangura babivuza kugaragaza yuko umva wari umutego bari barabyirengagise ubwo uvuga ngo se ikinyamakuru nka kiriya cyakangura cyangwa se STRM byari byande byari bya leta urumva bateri ntambwe baravuga ati ko murabizi byari bya leta ni interpretation yawe ku buryo bwanditse ntabwo byari bya leta byitwaga ko byigenga ariko byari on state iyo ibyo mu mategeko byari on state ni ngombwa mu mategeko byari bya leta cyangwa nuko bashiragamo imisanzu abantu ku giti cyabo bakoze ibishoboka byose babyiye barabyiyambura nta noza nka kangura bayihangeze hasa n'umuturage wadadaga inkweto urumva RTM yo urabona na ibintu kabuga zabazwaye mu ucamanza ntekereza ko ari iriya radiyo yitwaga ko ari gufitemo n'imigabane myinshi bayisigiye bashiragamo imigabane gusa iyo usesenguye usanga byari ibyaba Habyarimana byari iby'aba power yego byari ibya Habyarimana ariko se umuturage yari afite imbunda kujya umuturage se yari atunze grenade kuko abatutsi bishwe hari abantu bishwe na za grenade n'amasasu kuba babarushyemo amasasu bigaragaza y'uruhare rwa leta icyo ndi kugaragaza kuvuga ahangaha ni kugaragaza yuko genocide no kuyifobya no kuyihakana byagiye babishakira amazina atandukanye yagihindura form reka mbyite gutyo noneho bigira ahantu baravuga ariko ti murabizi reka noneho tubishyire mu mibare ati bariya abantu barimo baricwa ntabwo ari abatutsi murimo murumva ati harimo n'abahutu noneho ngo nibo benshi urumva genocide kuyihakana no kuyifobya babanje bagaragaje ko ari ikibazo cy'abaturage barangije baravuga ati no mu mibare ndimo ndagerageza kugaragaza uburyo bagiye bayihakana bahindura biva mu mibare bivuye mu mibare baravuga ati ariko murabizi birakaze reka noneho dushake ubundi buryo tubyita bateri intambwe niba mubyibuka hari ikinyamakuru cyitwaga Africa International mu kwezi kwa gatandatu 1994 cyasohoye inyandiko ivuga ngo yari yanditse mu gifaransa ndagerageza kubishyira mu kinyarwanda ngo ki yatiwe ki mu cyongereza who killed who mu kinyarwanda ninde wishe nde mu yandi magambo bashaka kugaragaza urumva yari itangazamakuru mpuzamahanga ariko bishyigikiwe na leta y'ubufaransa bashaka kugaragaza yuko n'ubundi ibyo biri kuba ari abaturage baravuga ati reka noneho dushake indi strategy yo kuhakana no gufobya genocide baravuga ati rero aho bigeze iyi genocide yakozwe n'aba ex-FAR bafatanyije n'Interahamwe no kuyihakana reka tuyihakana as a group kuko na execution twayikoze as a group ari benshi ari nayo mpamvu muri kureba muri iyi minsi ari abana babo ari abo bafatanyije muri uwo mugambi mubi bose ubu ngubu bari kuhakana bakoresha izo strategies zose nakomeje kuvuga noneho ndibuka itariki 18 z'ukwezi kwa 11 ibyaritse muri Somme France Afrique François Mitterrand ntabwo yigeze avuga yuko harimo haraba genocide yavuze yuko ibibazo biri kuba mu Rwanda byatewe n'uko amasezerano ya Arusha atigeze yemezwa atigeze ashyirwa mu bikorwa byatewe n'impamvu yuko indege ya Habyarimana yahanuwe byatewe n'impamvu yuko abaturage barwanye noneho arangije ngira ngo perezidansi yari bashinzwe PR public relations ya perezidansi y'Ubufaransa batanga inyandiko kuri Amnesty International bagaragaza yuko nta demokarasi yari ihari mu Rwanda ariko ashaka icyo yari agamije ko ari ngo bihakane uruhare rwabo urimo murumva ni ukuvuga ngo ikintu kijyanye na negationisme ikintu kijyanye no gufobya genocide kiracyahari ariko bagenda bagishakira ubundi buryo uyu munsi rero baravuga ati ariko murabizi reka none dukoreshe technology
social media. Social media aho ibera mbi kandi kabera nziza nuko icyo ikoresheje objective yo ntabwo ari mbi ntabwo ari nziza uyikoresha n'ufite akomeza cyangwa akaba cyo ngeza bizango ni nebulous ni kuvuga ngo ça dépend na objective uri muri iko urabyumva noneho baravuga ati murabizi kuko ari iki kintu ushaka gushira gutya ma seconde isi yose ikabira kibonye reka none dutane kose disinformation noneho akajyamo ibintu bijyanye amakuru atarukuri atarukuri sibyo ari yo mpamvu maze iminsi rero mubona ari kuri za Facebook ari kuri za YouTube ari kuri za Twitter ahantu hose abantu bakomeza kugaragaza yuko genocide itigeze igiriki ibaho cyangwa se bagahakana imibare cyangwa se bakayimi banavuga double genocide nabyo barabivuga na double genocide barayivuga kuko objectif ibi byose kugira ngo bagere kuri double genocide barimo urashaka alternative bivuga ngo icyasimbura genocide yakorewe abatutsi ni iki ariyo mpamvu barimo urashaka kuganisha kuri double genocide icyanyuma navuga ahangaha nuko muri ibi byo gukoresha za social media n'ibindi byose basigaye noneho barashatse indi strategy yo kuvuga ngo ariko washaka umuntu utarigeze agira uruhare muri genocide akaba ari none dushira imbere cyangwa uwarokotse genocide wahigwaga muri genocide wifitiye ibibazo byumvikane kuko ntabwo wara ntabwo waba baricyo ababyeyi nawe ubwawe wararokotse ngo uzahakane genocide ntibishoboka ariko mwumve strategy ntabwo bayihakana ariko bakayifobya ngira ngo ejo mundi mwarumvise ibyo uriya mudamu witwa Indamage avuga ati njyewe ntabwo kuri VOA avuga ati njyewe ntabwo mpakana genocide yakorewe abatutsi atariko icyo yakoze avuga ashaka kugereranya yuko inzibutso byabaye business sibyo yuko byabaye ikintu cyo gucuruza by'ubucuruzi biri no mu itegeko rijyanye no ginga bitekerezo no gufobya genocide yakorewe abatutsi ngo mu ngingo ya 10 igika cya gatatu no ku minimizinga cyangwa kubyita ubundi buryo arimo no kubishakira impamvu gushaka justification ya genocide kuvuga ngo yagombaga kuba kubera impamvu ukajustifiye ko yagombye kuba nabyo barabikora ariko ndashaka kugaruka kugeza ubundi byo mudamu yavuze yitwa Idamange ibyo bwa mbere n'ufishe rirazi Idamange ariko icyo yaragamije nibwo mwara musibyo yavuze kuri VOA yaravuze ati ngende umuceka 10 ntabwo nayihakana ariko se niba utayihakana kuki uyita yuko ari business ngo bacuruza ngo leta irayicuruza genocide n'ugufobya genocide dasite ubwabyo mu itegeko biragaragara neza mu ngingo 10 cya gatatu yuko ku zasite memoriale cyangwa se ahantu hashinga imibiri yabaze genocide y'abatutsi kubyita ayandi mazina ubwabyo ari ingengabitekerezo ndumva nakarukira akoresha mo n'ijambo amagufuka ngo ni ugucuruza amagufuka so iyi ni radodisimu kuri kereka dushimire cyane Kanamugire Olivier kugafasha umwanya munini aradusobanuriye ntabwo ari wenyine nk'uko twatangiye ikiganiro mu byumva ari kumwe na Chantal Mudahogora namwe mwagira icyo muvuga turababaza ibibazo mu kanya nta kibazo urakoze cyane Swahid kandi ndashimira mugenzi wanjye Olivier ko ibyinshi abisobanuye fenomene yo guhakana genocide yo nibaza yuko ubundi mu bisanzwe genocide ntabwo ari subject ya debate kuko ni facts ni ibintu bigaragara byakozwe ku manywa y'ihangu bikorwa n'abantu bazwi birangije bikorerwa abo abazwi ku buryo bitakabaye bene abana subject ya debate ariko ikigaragara cyo cyanagaragajwe mu bushakashatsi na Olivier yabigarutseho mu mateka nuko nkuko mubizi the genocide watch byagaragaye ko denayo cyangwa se guhakana no gupfobya ni etape ya nyuma ya genocide the last stage muri stage 8 ibindi byose bya mbere byari coordinated Olivier yabivuzeho uko leta yabyinjiyemo ko genocide ntashoboka leta itayinjiyemo
ibyo kujya classification bya dehumanization twabibayemo murabizi wenda mwaga mwari muri nabatoya ariko gye nabibayemo uko batwitaga amazina y'inyenzi n'inzoka n'ibindi byose byari classifying no kudehumanizinga kwambura umuntu agaciro kumwambura ubumuntu kugira ngo yumve nk'inyamaswa kuburyo nunamwica nta cyaho uri bukoze kuko wishe inyenzi nta cyaho ubukoze so nukuvuga ngo nuwo muntu nta tegeko ryamurengeraga nta no kumwica byari ngo kandi muziko genocide yakorewe nigeragezwa ubu rero no kuyihagarika yemurebye byari binoroshye kuko kurwanya abayikora determination ingabo za RPA z'umuryango RPF inkotanye zari zifite icyo gihe zatumye bagera kuri yo ntego yo guhagarika ariko nkuko mubizi ushobora kurasa umusirikare urwanuka namutsinda ariko nta ntwaro dufite yica ideoloji yica ibiri mu ngengabitekerezo ingengabitekerezo yo genocide yarahagaze kwinyaga ibitekerezo ntiyahagaze ni ukuvuga ngo byabimenyetso byasibanganijwe Olivier yatubwiraga mu kanya mwebwe sinzi mwari muri bato ariko ndibuka ko RTM hari igihamagaraga abantu ikavuga ngo ahahirya munsi ya kuri ATZF munsi ya sehashka ngo imirambo ni myinshi ngo nibohereze caterpillar ya mintrap icyo gihe ngiye ngo kuyivanaho bivuze ko no gutwika nk'iwacu abantu bari mu kiriziya baravuze ngo ni benshi cyane bashyiramo ibipine bya modoka baratwika ni hehe icyo gihe iwanyu naha hibye gahanga bivuze ngo bisobanuye ko ibimenyetso byatangiye gusibanganywa kijya gihe gusa hari ibyo batashe gusibanganya kuko uko bicaga satellite zarabifotoraga ni ngo ya none hari ni mirambo tunagarutse tuvuye mu buhunzi twasanze yuzuye ahantu hose kuko kwica miliyoni y'abanyarwanda y'abatutsi warangizwa bangugiye gusibanganya ibimenyetso ntabwo byari biboroheye ariko ikigaragara na bya bimenyetso baracyabisibangana kuko nka datumbyara bamwishe 94 ariko umubiri we twabonye mu 2014 20 years later imyaka 20 nyuma yaho bisobanuye ko abari bahari icyo gihe bari bazi neza aho ariko yari imbere ya kiriziya banywica imbere ya kiriziya twarashyinguye turongera turashyingura ntibigeze nta n'umwe yatubwira ati ariko so ubabyara ntabwo ari muri bariya mushyingura arahanga bivuze ko nabo hari icyo kintu cya concealment cyo na solidarité negative navuga cyo kugaragaza cyo gushaka gusibanganya ibyo bimenyetso hari umuntu twaganiriye ndavuga nti ariko bisobanura iki kuba nyuma y'imyaka 20 bariya abantu turabana n'ubundi kuki nta wigeze agira kuraje kuza kutubwira avuga ariko babice bashaka kubabaza kuki bashobora no kugira favor yo kuza kubabwira aho papa wanyari so bivuze ngo icyo kintu cya ideoloji kiracyakomeza so turashaka rero ngo kugaruka kuyirimo ku uyu munsi ntanubwo ari ibishya pe mwavugaga muti kubundi twatubizi igihe genocide yegereje erega turi mu kwezi kwa kabiri igihe cyo kwibuka cyegereje igihe turi mu kwa kabiri burya abapfu byose batangira muri aya mezi ariko ku bwanje nje mbona nta pause none bafashe ikibazo cyo kuba napoze nuko social media yahaye ijambo n'abatakagombye kurigira ubu ngubu n'abantu bafite amadosiye y'uterahamwe baba mu mahanga usanga bari kuri Twitter bagipfobya nyine babishaka bivuze ngo ya genocide muri bo nubwo yahagaritswe n'intambara n'amasasu ariko ibitekerezo n'inyigabitekerezo no kuba bagomba gukomeza kwigira bere biracyakomeza ariko nkuko mwanabivuze ubu noneho abishe ntago bari kuri front line hari abana babo badafite ibyaha bakoze mu gihe cya genocide ariko ubu ngubu bashobora kuregwa kwipfobya noneho hakabamo n'izindi kategori z'abanyarwanda batari mu bicaga yemwe harimo n'abahigwaga nabo barimo gukoreshwa cyangwa se banabigambiriye babyihitiyemo kugira ngo bapfobye genocide rimwe na rimwe ashobora no kwipfobya atanabishaka atazi ko ari uburyo bwo kwipfobya ariko uburyo bwo gupfobya genocide birimo format nyinshi cyane iyo utangiye kuvuga imibare ngo ntabwo hapfuye miliyoni irenga ngo hapfuye munsi ya miliyoni already wapfobeje iyo utangiye kuvuga ngo hari aho nsigaye mbona hari indi rhetoric cyangwa narrative iriho yo kwitwaza ngo ndi umunyarwanda ngo ariko niba twarashyizeho ndi umunyarwanda yo gushaka kurenga ibintu by'amoko ngo kuki twongera kubigarura ngo twibuka ibyo byose ni uburyo bwo gupfobya kuko ndi umunyarwanda ntabwo yajije gusibanganya amateka y'abanyarwanda ndi umunyarwanda yajije kutwunga no kutugira umwe ariko ntabwo yaje kuvanaho ibyahise
so nani ushaka gusubira mu mateka ariko kwibuka byo ni ngombwa cyane kuko ini genocide ni cyaha cyakorewe abatutsi ariko kinakorwa mu bwoko muri humanity muri rusange bivuze rero ngo iyo mu kanya mwabikomojeho ngo mbese ngo kuki ngo nabayikorewe ngo bashobora kuyipfubye igice twari tugezemo nasize mbwiye n'abantu kandi babaze ni ubu buryo bushyashya uburyo bwo Olivier yabutubwiye bugezwe none no gufata abahizwe muri genocide abarukotse genocide les rescapés du génocide akora none ho bakoreshwa mu gupfubya genocide benshi nago bayihakana ahubwo none ho barayipfubya kuko guhakana no gupfubya ngira ngo abisobanuye guhakana genocide no kwipfubya biranyuranye mukuntu so hanyuma reka duhere kwa Olivier utubwire ibi bintu n'indu biri inyuma bigamije iki aba bashyirwa imbere bunguka miki kuburyo biratangaje kumva umuntu avuga ati iyo farije nubwo yaturihiye amafaranga yazaga nyuma twarashonje nta myenda batugure ibintu biri kuntera ubwoba ndi umunyamakuru ariko nyine ndagira ngo mubone uko muvuga mbere na mbere ngira ngo nukubanza kumva yuko guhakana no gufubya genocide ni intambara turimo ni intambara wenda ngira ngo madame Chantal yahoze abivuga ntabwo ari intambara y'amasasu nta nubwo ari ibindi ni intambara noneho ya ideoloji y'uburyo abantu batekereza cyangwa se y'uburyo abantu bareba ibintu warumbaje rero ngo kuki ubungubu abahakana n'abafobya genocide bari gukoresha kamvuge ngo abacitse ku icumu cyangwa se abatarigize bagira uruhare muri genocide ni icyo bita sinzi muza kumfasha mu rurimi rw'ikinyarwanda ni shield ni ingabo kugira ngo ababigizemo uruhare bo bakomeze ba driving iyo ideology yabo yo guhakana no gufobya genocide noneho bashiri imbere abandi bagaragaza yuko ikibazo ntabwo ari cyabo gusa urumva ikibazo ntabwo ari cyabo ahubwo ikibazo n'abandi bacitse ku icumu cyangwa se abana b'aba genocideri n'abandi baganisha kuri cya kintu twahoze tuvuga cyo kwiyita andi mazina menshi ndetse no kwita ko ari double genocide reka mbivuge byumvikane ko aricyo bagamije habaye genocide ebyiri niyo end result noneho kugera kuri iyo end result bagakoresha uburyo bwinshi butandukanye harimo ibyo ngibyo nahoze mvuga by'abana bacitse ku icumu cyangwa se n'abandi benshi bagiye bacika ku icumu cyangwa se n'abana babo noneho bakavuga ngo wahoze uvuga ngo kuyihakana no kuyifobya ntabwo ari kimwe ariko ni byose ni ibyaha byose ni ibyaha mu rwego rw'amategeko ibyo ndabyemera ni ibyaha kuwihakana yego amategeko azubahirizwa n'uwinayifobya nanone ugomba kubibazwa ni kuvuga ngo niyo nasuzumye neza ririya tegeko ryerekeranye no ingengabitekerezo no guhakana no gufobya genocide ryo muri 2018 ngira ngo barivugurura ni uko bari bamaze kubona yuko abahakana n'abafobya genocide bari gukoresha uburyo butandukanye bwinshi baravuga ati rero reka dukumire mu buryo bwose bushoboka ari nayo mpamvu uvuga ngo uwayihakana uzahanwa igihe nikigera wayifobya ntihahandi ntabwo uhanwe rero icyo barimo barakoresha mu bundi buryo ni ukuvuga ngo nubwo tubashize imbere reka nanone tugeyininge time ni delaying strategy delaying tactic ivuga ngo gucereza ibi bintu nubwo twibwe tutazaba tutakiriho ariko reka abana bacu nabo bakidriving turaha turusimbutse ni guhunga bega icyaha bakoze nta yindi strategy bari gukoresha impamvu babikora impamvu ni nyinshi cyane burya birasaba gusesengura byimbitse kumenya impamvu umuntu abikora rega baranatozwa igihe bamarana nabo bababwira amakuru atari yo bakagira gute bikabinjiramo baba babatoje bakavuga ati aba noneho nibo bagiye kudusimbura bakomeze ibyo twari turimo nabyo nimo muri strategy bakoresha ibyo bita ideology radicalization kumvisha umuntu yuko
kubacengezamo iyo ngenga bitekerezo iyo ngenga bitekerezo nabyo barimo barabikoresha ejo twabonye ababikoresha bakoresheje indirimbo kureba abandi bakoresha za YouTube ejo uzabona undasohoye ikindi kinyamakuru ngira ngo barimo baragenda bakoresha ingamba nyinshi cyane aricyo cyo bagamije cyose uko bimeze kose ni uguhakana no gupfobya jenoside ariko nko bakoresheje indirimbo ni nyakwigendera Kizito Mihigo muri 2014 igisobanuro cy'urupfu iyo ubisesengwe neza usanga yari yinjiye mu mitwe irwanya ubutegetsi intego ari ugushaka gufata ubutegetsi ese naba ngaba intego end result iryo jambo wari kukojejeho wari komojeho ariko ntabwo ndifata nkaho ariyo ntego yandi ya nyuma iya nyuma byaba ari ubutegetsi iya nyuma byaba ari guhunga icyaha kugira ngo bazapfe nibura kitabitiriwe sesengura okay ngira ngo araza kumfasha Chantare umusosiyologi ariko icyo nshaka kuvuga ni kuvuga ngo erega iyo utesheje agaciro jenoside yakorewe abatutsi mu yandi magambo ugamije iki kugaragaza yuko u Rwanda rutigeze rugira amakuba sibyo no kugaragaza yuko ababigizemo uruhare ari abere iyo bamaze kuba abere ubwo bahita bamuvinga iyindi ideoloji igaragaza yuko nta cyaha baregwa iyo nta cyaha uregwa uburi umwere utangiye kuzana izindi politiki niyo baganisha kuba bavuga ngo barashaka ubutegetsi ntabwo ari none pe kuko u Rwanda uburyo bwubatse na governance system uburyo yubatse ngira ngo abantu n'uburyo inshuti z'u Rwanda n'abandi bose babireba barabona yuko abakoze jenoside nta ruvugiro bafite nuko nabivuga ndeka Chantare nawe ndagaruka ku cyo mwari kuvuze ntabwo ndi umusosiyologe ndi umupsikoterapeuti so cyokora icyo uvuze cyo gifite ishingiro ongera usobanure uwo murimo wawe jyewe ndi impuguke mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko icyo yaravuze cyo ngira ngo dukwiriye kubijyamo tukabyigaho tugakora n'ubushakashatsi bwo kumenya ikibimutera niho ruzingiye wa mugani w'abanyarwanda kuko ngira ngo mu mitekerereze ya muntu ni ngombwa yuko tukora ubushakashatsi abo basosiyologe abapsikologe abantropologe abandi babiga bose ku mitekerereze ya muntu dukwiriye kubishikoramo ubushakashatsi ndagaragara ku kintu mwavuze muti ni gute umucikacumu warokotse jenoside anahindukira akanayipfobya ikibimutera rwose usobanure mbabarire ntabwo ndi bukikubwire kuko nta bushakashatsi nabikozemo gusa icyo nakubwira ndagira ngo ariko ku kintu gikomeye usanga abantu bose bahungabanye ngo umuntu wacitse warokotse ku icumu rya jenoside ni gute ashobora no kuyipfobya ariko nagira ngo nkubwire ngo abantu twarokotse jenoside ntabwo ari dufite statut sociale yihariye kurusha abanyarwanda kuroka jenoside ntabwo ari DNA kuroka jenoside ntabwo ari identity kuroka jenoside ni amateka twanyuzemo ababaje tutanagizemo uruhare runaka so ibyo byo kwirwa abantu bikanga ngo uriya kandi ngo wahakanye ngo wavuze birango yarakoze jenoside ndagira ngo bive mu mitwe y'abantu kuko abazikoze jenoside turi muri kategori zitandukanye z'abanyarwanda imitekerereze y'abanyarwanda natwe dutekereza kimwe nabo ntabwo turi abantu bari kukarwa hariya ngo twitwe yuko dufite statistics nyamo ntari n'abashaka kubyita atari nabo nibaza ariko bibaza ko ari amaranka twambaye ku rutugu bibaza yuko ari indi favor tugira uretse agahinda tubarusha nta n'ikindi tubarusha so ndagira ngo iyo kibe kigaragare mu mitwe y'abanyarwanda cyumvikane ko kuroka jenoside ntago bitubuza gukora ibyaha nk'iby'abandi bakora ariko abashaka kubyiyitirira kenshi nkuko uri umu psikoterape ni ipfunwe baba ari guhunga hari impamvu nyinshi abayanga kubarizwa mu ruhande rw'abakoze jenoside hari impamvu nyinshi zibitera tutarakoze ubushakashatsi byagora kubivugaho ariko icyo nyirango ngarukeho niyo statut yahawe abacitse ku icumu rya jenoside isa nkaho ari abantu bihariye bari hari no turi mu banyarwanda ibibazo abanyarwanda banyuramo tubinyuramo imitekerezo y'abanyarwanda natwe n'imitekerezo yacu ntabwo turi abantu bari ku ruhande hariya dusa nkaho twahawe akato ku ruhande hariya so tugarutse rero kuri abo ngabo hari ikintu gusa gitandukanye buriya ibyo umuntu atekereza mu mutima we byose ntabwo tubibona ariko ko turi muri digital era
byaroroshye kuko umuntu arabyuka akavuga ati dore ibyo nariye naraye ntasinziriye donc ubuzima bwose buri ku display kuri social media so nabantu rero ibabungabungamo kuko burya mu maranga mutima y'umuntu nubwo nk'umuntu hamwe ibintu byinshi cyane dishi cyane ibimujemo byose abyandika uko byakabaye no kuvuga ngo abenshi bitwa ko barwanya leta ariko ntibamenya aho bagarukira ngira ngo kubera hari no kutagira facts cyangwa no kutagira impamvu zo kurwanya kuko kenshi hari igihe ushaka iby'urwanya muri leta kanabibura turebye aho tuve naho tugana abimwe abanyarwanda bavuga ngo nugutuka ngo gicebe kinka ngo ubu si cyatuka inka aravuga ngo dore icyo gicebe cyane voilà donc nous kuvuga ngo abenshi bitwa ko barwanya leta ariko giye urwanya leta nta kibazo mufitewe rwose leta ifite abayivugira ifite n'imbaraga zayo ifite ariko kurwanya leta ubwabyo nta muntu numwe bihesha ticket yo gukora ibyaha yo kwica itegeko kurwanya leta ubwabyo ntabwo uyirwanyiriza kuri genocide shaka izindi mpamvu zirahari nyinshi ushobora kurwanyiza iyo leta ariko ntiwinjire mu kibazo cya genocide bivuze ngo hari nabitwaza ngo freedom of speech arabuvuga ngo uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ariko akarengera tanga ibitekerezo byawe nkuriya mukobwa mwavugaga uretse ko wenda n'abatekereza nkawe bamaze no kuba benshi hari n'abambona barimo barwana intambara zindi ntamenya n'uko umuntu azisobanura kuri social media nkuriya mukobwa yatangiye avuga ngo bya covid ngo na lockdown uko yagije kubihindura akabivanga na genocide bya ntago namenye umusesengwe psychologist yageze hagati aryoherwa no kuvuga abicomekamo gene nuko nabisesengwe ntabwo mbona ko yari yabiteguye nabiriya biganiro sinashaka ko yari yabishyize ku murongo w'ibyo ari ufite ubundi bubute ntacyo byatekereje ibyo byarushije imbaraga ibyo atari yatekereje nako ibyo atatekereje ibyo yarushije imbaraga ibyo yari yatekereje uzareba ibiganiro nk'ibyo kenshi na kenshi iyo bimaze kugera kuri social media abantu barabyitabira cyane bakabyumva bakagira gute bakabisharinga bakagira gute utari ubizi n'uwo yari ibere mu bye ndakeka ko byamugezeho ubwo buryo rero wa mugani nk'uko twabivuze mbere tugitangira abantu bamaze kuyoboka ko niyo nzira yihuse igeze ubutumwa ku bantu bose baragenda kareka ikigaragara rero cyo nuko nka buriya wenda turamuvuga ko yakwari nawe umaze iminsi ari kuri spotlight ariko icyo nari ngiye kuvuga ni kimwe iyo yivugira ibya covid nibyo koko nko mu kazi dukora cyane cyane muri therapy turimo turabibona cyane ibijyanye na nuko stress ya covid yageze ku kigero cyo hejuru kandi mu isi hose ntabwo ari mu Rwanda gusa iyo yivugira ibya covid ntazanemo genocide byari kumvikana ko yagize freedom of expression ariko nko mu itegeko sinzi mu itegeko ryo mu Rwanda cyo riteganya ariko nko muri Canada no muri Canadian Charter ya Human Rights bavuga ko freedom of expression is not absolute no kuvuga ngo uburenganzira ufite bwo guterwa iyo ikintu kitari absolute no kuvuga ngo giterwa ntabwo kimarayo ntabwo kimarayo freedom of speech as long as your freedom of speech nta kirimo kwangiza mu buryo bwite ko cyangwa mu kubangamira mugenzi wawe ni ukuvuga rero yuko uri uwo mwana w'umukobwa twakomeje gutanga urugero nubwo atagombye ko afite abana bangahe hariya bane ntago yakabaye ari we topic y'ikiganiro twari turimo tureba impamvu abantu bapfobya ariko ni ugezweho ariko icyo nshaka kubwira kubera ko ari akajambo yavuze kuri genocide uzarebe abamushyigikiye uzarebe muri babandi barwanya leta ukuntu bamuhinduye intwari yabo kwa kundi bagize Kizito nawe ndiko barimo kumugira bigaragara yuko iyo manipulation Olivier yahoze atubwira y'abarwanya bahita buririra kuri icyo ngicyo yabivuga yabigambiriye yabivuga atabigambiriye ariko aho bimugejeje biragaragara yuko n'itegeko yaryishe itegeko ripfobya ishe itegeko rihakana genocide so itegeko rihana uhakanye genocide itegeko rihana uwapfobije genocide hari ikintu Olivier yashakaga kuvuga ko atemeranyeho na nanjye nawe njye nawe dushobora kuba twahuje ariko bakaba njye uburyo nabisesenguye ni uko yakoresheje ibibazo bitandukanye isi iri guhura nabyo bya covid agacengezamo ingingo zijyanye no guhakana no gupfobya genocide ni ukuvuga ngo covid ibibazo bya covid turi guhura nabyo twese ku isi byamuhaye platform njye nibwo busesenguzi nakoze ni ukuvuga ngo n'ubundi yari abigambiriye kuko umuntu ntabwo apfa kuvuga ibintu ni ukuvuga ngo yaravuze ati
ngo naoze nkurikirana avuga ese niba Farge yaramwigishije yaramuri ya mashuri nyakwera mwigishije n'ubu ni cyo kinyarwanda nako kimenyere yego sorry wandi kinyarwanda cyanjye ni giki ariko se kuki niba koko avuga yuko ari umucinga cumu kuki atagaragaje uburyo abatutsi batigize bagira amahirwe yo kujya ku ishuri mu gihe cya politiki yaringaniye ariko rije usore davuza akantu keza aravuga ngo biriya bisa nkaho atari yabigambiri buriya mwabonye amarangamutima yavuganaga ibyo yarimo kuvuga buriya iyo umuntu ari driven by amarangamutima cyangwa se yarimo gukoreshwa n'amarangamutima nta rutangira agira muri psychology hari ibyo twita mu kinyarwanda birangura kubona amagambo hari ibyo twita rational thinking hakaba ibyo twita emotional thinking hakaba ibyo twita wise thinking ni ukuvuga ngo rational uba washyize umuntu uza mu nyurabwenge hanyuma emotional uba watwawe n'amarangamutima ni rosa iba iri gukora hanyuma icyo cya wise ubwo uba washyizemo kabisa kureba kuri bivuze ngo ubundi mu mitekerereze ya muntu ibyo bintu bitatu bihora biri ku murongo biri balanced iyo kimwe cyadominye ikindi habamo ikibazo ni ukuvuga ngo iyo wagiye mu bintu utametriza warangiza ukaburana rutangira ntabwo uzaho uri bugarukire bakwita bwira uko kiruka ukarenga aho warugiye ariko reka tureke n'uwo mwana w'umukobwa kuko nibaza ko tari uri aho centre y'ikiganiro ikigaragara gusa nuko ababyuriraho bo bahise babyurira kandi nawe koko n'icyari yanagikoze byarapfobeje ariko tugaruke kuki muri aya mezi habaho iyo acharnement turi kumwe na Olivier Kanamugire ndetse na Chantal Mudahogora turaganira ku bijyanye n'ibitekerezo n'ubutumwa bupfobya bukahakana jenoside yakorewe abatutsi Chantal yaravuze ati kuki muri bene aya mezi byiyongera cyane niho wari ugeze hanyuma tuvuge bigufi duhe abantu nibura nabo bagira uruhare muri iki kiganiro urakoze cyane Oswald aya mezerega n'ubundi uretse ko jenoside yari taraba ariko ibihe byari bimeze nabi se niyo mpamvu abantu benshi kuko abibuka tuba twatangiye no kwibuka nibwo abitwa ba Emerita umwana w'umukobwa wari umutaximen mu Rwanda yishwe abahunga tujya muri za Kristusi abandi tujya hehe nibwo twatangiye guhunga kwa kabiri no kwa gatatu jenoside izaba mu kwa kane bakatumba bicwa iki bawucyana donc ibintu byari bimeze nabi muri aya mezi kwa kabiri no kwa gatatu byari bimeze nabi kwa gatatu cyane RTM yirwe iririmba ngo hazaba akantu kari akantu rero buriya hari na za facts zimwe na zimwe wenda abantu batanaha agaciro nigeze gusoma interview ya Philip Gayari yari umuyobozi wa CICR hano ni naho nanakoraga yakoze interview jenoside ikirangira avuga ko muri uko kwa gatatu igisonga cya papa uriya Ponce Anonce apostolique voilà yamuhamagaye akamubwira yuko hari ikibazo agiye kuba yitegura gutabara bivuze ngo mbere yuko indege ihanuka hari byinshi byari bizwi muri za sphere tutametriza twebwe ariko byari bizwi bivuze ngo nawe abandi bitwaza ngo indege yabaye imbarutso nabyo n'ubundi buryo bwo gupfobya jenoside kuko bica kibirira nta mbarutso yari yabaye bica ibigesera nta mbarutso yari yabaye so kugaruka rero kuri icyo ngicyo nibyo Olivier yatangiye asobanura ni ibijyanye no guhakana ya jenoside n'ubundi ariko harimo n'ikintu cyo kongera gusa nk'ababyoroga icyuma mu bisebe byacu ni mwavuga ngo to add salt in our wounds gushyira umunyu mu gisebe bivuze ngo kwa kutwica natwe abarokotse ntago bibahaye umunezero kuba tunakiriho tunavuga ibyo bakoze bumvaga bakora n'ibirushe kuri ibyo bumvaga bakozera n'ibirushe ni nayo mpamvu n'uyu munsi karamera yigeze kubivuga neza ngo aravuga ngo tuzabica tubamare barimo gutegura jenoside ngo ku buryo ngo nabariya ngo nibataha ngo ku buryo n'abazayiroko ngo bazataha bibobera ngo kandi ngo n'abazayirokoka ngo bazaba ari abasazi Karamira Frodoire yari muri MDR bivuze ngo iyi jenoside nubwo yarangiye natangiye mbivuga ariko ideoloji ntabwo yigeze irangira no mu mitwe y'abantu bayiteguye kuva muri za 1963 na 1963 na 1970 ya myaka yose batwicaga ntabwo byigeze bibava mu mitwe so uyu munsi rero kuba bagerageza kugira acharnement yo kwihakana mu gihe twegereye kwibuka acharnement ufaha kubishyuhamo cyane
burya ni gihe cyo kwibuka gisa nkaho kibibutsa ubu bwabo bibuka ibyo bateguraga muri aya mezi voilà donc niyo mpamvu nabo basa nkaho baba bafite uwo mugambi wo kugerageza kubipfukirana uko bishoboka kose nanashima na leta y'u Rwanda ko ibishyiramo imbaraga na kiriya kigo gishinzwe kurwanya genocide cya CNRG kuko dufashe nka genocide yakorewe abarumeniye nta nubwo leta iranabyemera ko bishuko bakorewe genocide bo bafite ibibazo bikomeye no kuturusha kuko ntibemerewe no kwitwa abarokotse genocide ibyo rero byo kwipfubya biri muri wa mugambi n'uwundi wa genocide niyo mpamvu nanjye na Olivier n'abandi dufatanya cyangwa se n'abandi ba survivors bumva bari memory keepers bagomba gukomeza urwo ruhererekane rwaye mateka ngo rutibagirana kuko burya umuntu w'umu survivor wa Holocaust witwa warokotse ira genocide akora wa Yahudi witwa Elie Wiesel yanabonye na kiriya gihembo cya Prix Nobel yigeze kuvuga ngo forgetting is denying kwibagirwa no guhakana bivuze ngo kwibagirwa amateka yacu nabyo bwabyo nukuyahakana bivuze rero ngo abagerageza gushyiramo imbaraga muri aya mezi turabona pe batangiye kandi bazagenda bagera mu kwa kane bakora n'ibindi birenze ariko byose bigamije kudutoneka nta nubwo no kwibagiza ayo mateka nta nubwo ari ukuvuga ngo hari n'icyo bari buvanemo bazi babikuramo iki ntago nzi ko hari ikintu gifatika bavanamo uretse kutoneka bya bise gukomeretsa abandi bitabwo binjoyinga kubundi abandi bantu bababaye sadism ya ariko uranibuka ko banica bicaga urubozo bakaza bagakata bakaboko bakagata bagafomoza umugore utwite bagombaga gukora ubishoboka byose bakakubabaza kugeza ku mwuka wawe wa nyuma hari nabo bicaga bagasiga badapfuje bakazagaruka bakongera bakamwicaho gato ejo bundi bakazongera bakagaruka bivuze ngo uko kubabaza kw'indenga kamere ahubwo aho niho abashakashatsi bakatumenyeye ngo ni kuki umuntu wanyiciye uyu munsi nagaruka nanjye agashaka kunyica mpagaze bihagaze kuki bishingiye kuki ntabwo ari bishyirwa n'iki ntabwo bishya kuko igihe muri genocide ubwo kuryoherwa no kubabaza umuntu kwari ku murimo byari byo n'uyu munsi rero njya mbabona kuri social media agomba gushaka ijambo riremereye kurusha ayandi kugira ngo akumvishe agukorogoshore kugeza nyine ku ndiba y'umutima wawe uritekerezeho uri commenting ugire gute bumwe mu buryo barimo gukoresha harimo YouTube Dr. Jean Damascene Bizimana uyobora CNRG azi kubikomozaho ijwi na radari iteguye harimo abantu batunze za YouTube channels hano mu Rwanda batemeranyijwe nawe kuko hari izo yashyizemo bo bavuga bati twebwe ntabwo turi muri iyo migambi reka turyumve uko ryakabaye nta kibazo se neza abantu bari hanze nyinshi niyo tiba ziri hano mu Rwanda n'abahani ingero nta mpamvu yo kubihisha hari ibiganiro bibica nko kuri YouTube ya Umuhavu TV online bica kuri ukuri mbona umuryango TV Rwanda Rayo Tech Channel ibiganiro bimwe na bimwe binyuzwa kuri imiyoboro n'indi zingiye ufashe iyo ubisesenguye usanga bimvugo rwose zigize ibyaha binyuranyijwe n'amategeko ahana y'u Rwanda zinyuranyije n'icya cy'ingengabitekerezo ya genocide ndetse na za YouTube zishyirwaho n'abantu ku giti cyabo ngira ngo mwabonye guhera ejo cyangwa se ejo bundi ikiganiro cyitwa ubutumwa bw'umugore witwa Idamange aho yerura rwose akavuga ko ingamba igihugu cyafashe mu nzi zo kurwanya covid-19 akavuga ko ari iturufu igihugu gikoresha nk'uko genocide yakorewe abatutsi nayo ari iturufu genocide nayo akayita iturufu ndetse akavuga ko n'imibiri y'abatutsi bishwe iri ku nzibutso za genocide yakorewe abatutsi ko iyo mibiri The score is 10/10, 10/10. Izi YouTube channels ni mwamujya muzireba zose niko bicamo ba nyirazo bashobora kuba bari muri uwo mugambi cyangwa nka nk'uyu umuryango nyiri umuryango TV Joseph yarababaye cyane kuba urubuga rwe barushize muri izo ngizo zisa nk'aho zigira ariko nawe mvuga ibintu bya digital era ntekezaho n'izo YouTube channel nka genocide ikirangira leta ishyiraho iriya roi organique ya genocide ihana gupfobya no guhakana n'ibindi
byaha bifatanye na genocide nk'ibyo byari tubucabye no byari bitaranabaho sinzi ko zifite n'itegeko rigenga ntago kuba ko ntahaba umuntu kundi byadutse vuba cyane byadutse vuba rero abo YouTube ni kimwe na Facebook ni kimwe na Twitter na Twitter umuntu wese agenda agashyiraho ibyo yishakiye gusa icyo ngira ngo ndagira ngo ariko wabagira nk'inama ukurikije kugibireba kuvuga ibijyanye na nibyo banenga leta n'uburenganzira bw'umuntu ariko kurengera ukabifatanya na genocide ntabwo ari uburenganzira kuko genocide yego yakozwe na leta kandi ni leta niyo yashyizemo imbaraga kugira ngo ihagarare na consequences zayo ingaruka zayo zibashe kuba minimize uko bishoboka kose no gufasha nabo bana bagomba kwiga bakarirwa na farije ndagira ngo ntandukanye ibintu bibiri abo bantu bafite ama YouTube channels nibakoreza politike zabo banenga ibyo banenga bahangana uko bahangana ntago mbyanze kuko leta ifite imbaraga zo kwidefend ariko nibavane mu biganiro byo bavanemo genocide uko bayita kose n'amazina bayita kose nibatureke twibuke abacu nibatureke twunamira abacu nibatureke du peuple de mémoire nibaduha amahoro uravuga ko batagomba gukora ibiganiro kuri nibakora ibiganiro bibuka ibyabaye kuko hari byinshi bavuga kuri genocide si ngombwa kuyitwaza ngo urimo urakora za politiki zipfuye bikitwaza harahumerutse kubona erega bagira n'amaforume menshi kandi babazi yuko ngo ubwo bagize ubwenge buhambaye ngo ku buryo nta bantu bari bubisobanukirwe harahumerutse kubona ariho kuri Facebook arimo aburanira uriya mbonyi umutwa Dominico ngo ariko ngo kuki tumuhuza n'amateka ya genocide yo 1994 ngo ubwo bihuriye ngo yapfuye 1986 come on urambwira umuntu wazanye ideoloji ya genocide the father of the ideology ya parmi hutu ukambwira ngo ntahure n'amateka ya 1994 ubwo se kandi uwo nawe akavuga ngo yacitse ku icumi amategeko icumi y'abahutu nayagitera ariko uko bisa kose nawe yayashyize mu bikorwa ariko ukambwira ngo uwo muntu ngo ntahure muhuze n'amateka oya noneho afite n'ikindi cyihariye kuko nawe yabyaye bamwe bagize uruhare muri iyo genocide bakoraga kwasi ndi kubwabo abana babyaye nabo baracyafitiye ideoloji ariko ukambwira ngo ntaho ahuriye ngo na 1994 rimwe na rimwe niba ari ukwirengagiza niba ari manipulation niba ntabwo ushobora kukubwira kuko ntabwo nabisipekiramo genda umushakashatsi ntabwo nkunda ibintu byo gusipekira ngo kanaka yari yabitekereje gutya nta tutari turi kumwe cyangwa atabinyibwiriye ariko icyo ushaka kukubwira ni ukuvuga ngo hari amayeri menshi agenda avuka yo gushaka kusenatayizinga cyangwa se kweza abakoze genocide rero ibyo bya YouTube channel icyo mbasaba uko bagerageza kurwanya leta bakarwanya leta bikamenyekana ko umuntu arwanya leta ariko ibyanye n'amateka ya genocide kuyapfobya kuyaminimiza kuyita amazina nabwo ko ngitangira ko genocide ntago ari sije ya deba jyewe niba ngo ayihamye bwanjye ko nayirokotse urinde wo kugira ngo uze kumvuguruza ndakubwira ibyo nabayemo ntago ndimo kukubwira ibyo wiboneye n'amaso yawe ariko urajije kumbwira ngo biriya baba bavuga ngo nabwo nabonye babana batangiye ikiganiro ngo ribaruwa riraye nabo biyita ngo barokotse genocide ngo mputu genocide y'abahutu ariko icyo nguye nkunda kuganira nabo kuri social media ndabwira ariko iyo genocide yateguwe nande ishyirwa mu bikorwa nande ihagarikwa nande mubanze mudusobanure n'icyo ngicyo kuko steps zo kugira ngo genocide yitwe genocide turazizi so ntibashobora kugusubiza nko kuri icyo ngicyo so icyo nsaba rero ni ibintu bibiri abo bantu bakora ama YouTube channels yabo icya mbere nibareke kwitwaza uburesikape ngo bakore amarorerwa kuko umuresikape ntabwo ari hejuru y'amategeko natwe twese turi bo ariko ntabwo turenga amategeko kandi umuresikape wakoze amategeko wishe amategeko nabihanirwe kuko ikintu santare rero dore ikintu abantu mutanga ibitekerezo nk'ibi munengwa bavuga yuko RIB irahari aba bantu nka bano Dr. Bizimana aravuze ati bari imbere mu gihugu ariko RIB narinjye kuyigeraho ntibabibazwa narindi munsaba bakora ibyo biganiro kuri za YouTube n'abandi baresikape wenda bafite icyo banenga ntawe ubabujije kunenga ariko nibagerageze batandukanye iminengere yabo yo kubizanamo ama emotion n'amarangamutima ya genocide genocide ntago rwose ari sije ya deba ariko nanone nari mbikomojeho ndavuga nti nabo babice amategeko babishaka ntibabihanirwe kuko buriya njya ndeba imiryango y'abayahudi umuyahudi nubwo wavuga ijambo rigucitse baraguhonda uko emwe bazana inyundo ntago bitwaza ngo uri umuyahudi mwene wabo ntago bitwaza ngo uri perezida w'igihugu runaka ntibitwaza ngo uri premier ministre ntibitwaza ngo uri mwarimu upfa
kandi bafite nk'afite microscope baba yivuze kuri Holocaust ukayivuga uko bo batabyumva mutabyumvikana baraguhiga bakaguha eba bakakujyana mu nkiko ukazaburana imyaka y'imyaka igashira none se Olivier kuba izo channels usibye ko nkanje bwanje cyo suka kimwe ntabwo zose ariko nzishira muri karagatebo izo nashyiramo n'izo nashyiramo nazo mvuze ariko ko ribi hari ikaba ntacyo bikoraho suko nta kibazo kirimo icyambere ngira ngo ribira hari mwaza kubaza abayikuriye cyangwa se ntabwo na nyambwe navugira ribi nge ndavuga ku giti cyane ribu se ninde wayiregeye ahubwo oya birakira bene birabya yari crime ntabwo ribi kenera kuregera doctor Bizimana ko yabivuze je ne sais pas si tu as vu comment via YouTube. Kandi yarabizi ko atigeze agiye kuvuga ngo ibyo biri mu byaha bya cyber crimes ndumva hari amategeko hari n'inzego zishinzwe kubikurikirana gusa ngiye nshaka kuvuga hari sinzi niba kinyarwanda muza kumfasha kubisemura ni ne iso ne sansa ignorer la loi nta muntu numwe wemerewe kuvuga ngo ntabwo narinze amategeko kuba yaba ari YouTube yaba ari Facebook yaba ari mu nyandiko yaba ari mu bitabo yaba ari umuntu kwitike yaba ari umuntu wivugira muri bus yaba ari umuntu wivugira hehe nta muntu wemerewe guhakana no gufobya genocide nge rero ntabwo najya muri za debate zo kuvuga ngo aba banyamakuru cyangwa se ba owners visit YouTube channels barabihakana abandi ntacyo babivuzeho ntabwo njya muri ibyo ngibyo ngiye cyo nshaka kumva ishanga hano uko wakoresha YouTube wakoresha Twitter wakoresha Facebook uko bimeze kose iyo ufashe iyo social media platform yawe ukayikoresha nka vehicle driving guhakana no gufubya genocide kuko si wowe ubyibwi ubugiye kubibwira abantu benshi cyane kandi mwumve twaje tubivuga Chantal azavuga turi muri digital era mujye bumenye yuko muri digital era ni kuvuga ngo nka Twitter Chantal tweetinze ni kuvuga ngo niba afite followers 10,000 nge nkafite followers 100,000 nge nkakora retweet ni kuvuga ngo abantu 10,000 mu masegonda areze atarenza abiri ubwo butumwa babasangije kandi nabo bagiye kubusangiza abandi nabo basangiza abandi okay Olivier na mama Chantal reka dusome ibitekerezo nubwo dufite iminota mike ikiganiro ntabwo narenze ko kiri bugire ingufu nk'izingizi ubutaha no kuzinduka tugatangira nibura ku gihe so abantu benshi barimo kugushimira cyane ko uri umuhanga ndavuga madame mama Chantal kubera ko ari umuhanga mu bya psychology umushakashatsi barimo barwamuhizi barimo n'abanga bo kuri televiziyo umuryango bati uwo mama n'umuhanga umuduhe hari ukwezi TV nabo barashaka kukuvugisha ubwo ushaka umwanya nakundi so uyu yitwa ndagitwa Karangwa Sewase umuvumvu ati guhakana no gupfobya genocide yakora abatutsi ni icyaha cy'ubugome kidasaza gihanwa n'itegeko ryihanukiriye niyo mpamvu bakoze genocide bakoresha inzira n'imbaraga nyinshi kugira ngo barebe ko basibanganya ibimenyetso kugira ngo batazagikurikiranwaho n'ubutabera Jean Claude Ngabire ati ngenekereza ko kuvuga ibitagenda mu gihugu bajya babitandukanya byajya bitandukanywa no gupfobya genocide yakora abatutsi mujye mwibaza impamvu bamwe mu bacitse ku icumu babivugwamo aho kumva ngo kanaka yavuze ibi tujye tubanza turebe niba ibivugwa ari ukuri ndacyumirwa ati from my point of view if majority of non-governmental bodies talk about genocide publicly, it sounds like genocide denial. So first, you will come with fully concept about who is a denialist. Remove freedom of speech about genocide from non-governmental bodies. Stop that issue. Abaravuga ko ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ku kijyanye na genocide ngo burangire leta ntibuhagarike so hanyuma Thierry ntaganira ati icyo mbona cyakorwa nuko natwe twese twafatanyiriza hamwe tukabarwanya nta gucika intege tugakomeza kubereka ko ibyo bakora ari ukwibeshya kandi ntaho bizabageza rero natwe tuzakomeza tubarwanye ntituzacika intege zo kubanyomoza aravuga nyine bahakana n'abapfobya genocide hanyuma undi yitwande yitwa Nyirinkindi ati yes murebe icyatumye abantu bose bahaguruka bakarwanya akarengane babihindure aho guhita ndabona ntabwo ubona ndi kubwumva vuba
So kuri Facebook niba hari uriho busomeka bisaba kubanza kubureba Facebook nuko ureba nanone ushobora kugwa muri rwagakocho nayo ni social media yeah, ni social media yitwa Mutoni Sentet mwaramutse munsuriza batumirwa ndumukunzi wanyu niyo uzima Ange nkaba mbumva ndi hano imasizi njye mbona abantu bapfubye genocide yakorewe abatutsi bidakwiye bagakwiye kubireka kuko ibyo bavuga sibikwiye mbona icyakorwa ari uko abantu babikora babafashe bazajya babahana by'intangarugero kuko birakabije aho bigeze dusengeje Jean de Dieu mwaramutse ndumva biteye ubwoba ariko abapfubye genocide mbona ari nk'abanzi kuko nta muntu wahakana ibigaragara na kiruta Imana François ati impamvu nuko abarwanya ubutegetsi bari kwiyongera isaha ku yindi kuko abenshi babikora bari hanze y'igihugu Naende trufu bafite usije kujya gupfobya no gukana genocide. Ntabareshya iri defense Mr. Yat mwaramutse neza bavandimwe n'abatumirwa Rwanda basuhuje. Ndabumvira rw'imbogo gatsibo n'ukuri umuntu wese uhakana kanapfobya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda uwo ntabwo akwiye kuba mu Rwanda rwacu akwiye guhanwa by'intangarugero ndetse byaba na ngombwa bakamufunga bakamukatira. Icyo mbona cyakorwa nuko internet yacungirwa umutekano bya hafi hakaba abantu bagenzura ibikorwa bikorerwaho ufashwe yakoreraho ibikorwa bidakwiye agahanwa murakoze cyane okay dushatse twagarukiza kuri ubwo ngubwo na telefone tu nta mwanya dufite wazo igikuru nuko abantu nibura basobanukiwe reka umunota umwe dusigaranye mu gabane mw'amasegonda 33 reka duhere kwa Olivier Kanamugire murakoze ngewe ndabashimira ariko wenda mbere yuko tunarangiza no kuhamagarira abanyarwanda muri rusange na n'urubyiruko rwose ndumva benshi bafite za telefone bafite bari kuri za social media nabo nibahaguruke runo rugamba ntabwo ari urugamba rwa leta gusa ntabwo ari urugamba rwa Chantal cyangwa se n'abandi benshi bumva uburemere bwo guhakana n'ibijyanye guhakana no gupfobya genocide nabo nibahaguruke bavuga ukuri kuvuga ukuri ntacyo bitwaye kwa batwitinga amagambo 150 ari kugaragaza ukuri ko guhagaze ndumva aricyo navuga murakoze cyane Olivier Kanamugire ukora muri komisiyo y'abakozi ba leta ariko ntabwo waje ariyo gutumye waje kuba umunyarwanda yes kuko wumvaga bikubabaje ushaka kugira icyo uvuga soma ma Chantal urakoze cyane Swaridi ndagira ngo mbashimire cyane TV10 na Tele10 ko mwatwakiriye ndatanga ubuhamya buhumuriza ndahumuriza bagenzi banjye barokotse ku cyumu cya genocide ibintu nk'ibyo bibaye haraho bibahungabanye yego arafite imitima ikomeye bamaze kubyakira ariko hari abandi bakiri fragile bakiri bacyoroheje bafite imitima yoroshye iyo bibaye nk'uku niba hari ikintu kibabaza abarescape cyangwa abarokotse genocide ni ukumva umuntu ashaka kutuhindurira amateka bigusubiza inyuma cyane ndagira ngo mbakomeze mbwire bagenzi banjye twarukanye genocide ko muri aya mezi dukomeze umutima kandi dukomeze twihangane n'ibi biraza gushira ikindi gira ngo mbwire abantu nuko ibyo mubona kuri social media bari abantu bapfobya cyangwa bahakana cyangwa bagira gute nta nubwo ari benshi ntabwo ari benshi ariko kuko bavuga cyane bafite urusaku rwinshi bagaragara nk'aho ari benshi urebye no kuri social media abenshi bahitamo no kudakoresha amazina yabo bigaragara ko abantu basanzwe bafite ibyaha cyangwa se bafite amateka adasobanutse badashobora no gutinya gukoresha izina ryabo kuri social media bibaha rero agakingiza ko gukora ibyo bishakiye no kuvuga ibyo bishakiye so ndagira ngo rero mumurize abanyarwanda mumurize abarescape by'umwihariko ko ibi ni ibisanzwe tuzabibamo igihe kirekire bihangane kandi biraza gushira kandi nta nubwo kuduhungabanya ntabwo bizarenga ibyo badukuri 94 dukomeze umutima kandi dukomeze kwihangana urakoze cyane urakoze cyane Chantal mudahogora niba muzamukira intanga hafi tuzongera tuganire so turashimira cyane Mango Foji umuterankunga mukuru w'ikiganiro Zinduka turashimira Renite Iterambere Fund turashimira Rwanda Revenue Authority mugure IBM nako muyisabe ni ku buntu iri application Promoter Rwanda Limited turashimiye Makuza Peace Plaza turabashimiye KTN Rwanda turabashimiye ikiganiro cy'imikino nacyo kigiye kuza kandi bafite amakuru menshi nimukikwe mwakoze cyane mwakoze pe turabashimiye tubikuye umutima